abakurikiye Rukara Campus TV uyu ni wa mwanya tubagezaho amakuru mu rurimi rw'ikinyarwanda nkuko bisanzwe. Ayo makuru dore zimwe mu ngingo z'ingenzi si yagize. Icyumweru gishize kwa gatatu no kwa kane nibwo hari igikorwa cyo kwakira intore kwinjiza intore mu zindi muri make. Nuko rero hari uburyo weekend yagenze muri weekend ishize nyine hari uburyo cyagenze muri buze kuza kwirebera hari aba badahari bari hanze ndetse n'ahandi muraza kureba uburyo weekend yagenze. Ikindi kintu turi busorezeho ni match ya Rev 1 na Rev 2 yarimo nayo kwakira abakinnyi mu bande niko nabyita ko aba Rev 1 babakinnyi binjizwaga mu ba Rev 2 babakinnyi nanone kuri football twabakiriye neza kandi namwe ndakeka mwarabyishimiye. Ikaze rero mu makuru mwateguriwe kandi mugiye kugezweho nanjye neza Jean d'Amour. Kuri technique hariho Jamari, komeza udufashe muri gahunda turebe ko amakuru yabageraho neza. Kuri wa gatatu ndetse no kuri wa kane habaye igikorwa cyo kwinjiza intore mu zindi ni inkuru ya mugenzi wacu Crema. Rukara Campus mwakuru umenye bw'umwimerere muzajya guha abandi ndetse n'ibufasha mu kubaka igihugu. Aya namwe mu magambo yavuzwe na Prof. Njoroge wari umushyitsi mukuru mu nama yabereye muri Rukara Campus kuri uyu wa kane tariki 22 Nzeri 2016. Iyi nama yatangiye Dean of Student Kamanza Ricade atanga ikaze ku bashyitsi bari aho. Prof. Njoroge yibukije abanyeshuri ko Rukara Campus ndetse na Remera Campus zigisha abanyeshuri kwigisha kandi zose zikaba ari zimwe. Akomeza ashishikariza abanyeshuri kubaha niba nabo bashaka kubaho. Bimwe mu bibazo byagarutsweho abanyeshuri babajije ikibazo cy'ibibuga bikiri bikeye by'umwihariko muri Rukara Campus. Prof. Njoroge agasubije yuko ibibuga ari ngombwa ariko mu gihe bitaraboneka ko bitakuza gukora siporo. Ibindi bibazo byagarutsweho ni ibijyanye na registration idakunda ku banyeshuri bamwe na bamwe ndetse na gahunda za BRD zidakunda abanyeshuri bamwe na bamwe cyane cyane abo mu wa kabiri. Kuri iki cya BRD umuyobozi yasobanuye yuko nibikomeza kwanga bazazana BRD mu kigo ikahuja muri izo serivisi. Reka kandi tugezweho uburyo ki weekend yagenze. Muri weekend hari abantu benshi bari basohotse hanze, hari abari batashye batigeze bakurikirana uko byagenze, gusa inkuru twari kugikiraniwe na mugenzi wacu Crema. Gihe cya weekend muri Rukara Campus nk'ahandi hose ibikorwa biba byahindutse, aho kwiga baba babaye nk'abisubitse hanyuma bakora ibikorwa byajyanye na weekend. Mu kumenya ibikorwa muri weekend twashakishije uburyo twatebereza kamera hirya no hino muri Rukara Campus turebe ko biba byitwaye. Abamubona na abaskauti bari kwa gatanu batangiye ibikorwa byabo. Twaganiriye n'umuyobozi wa scouti hano mu kigo cya Rukara Campus agira imwe tubwira. Iryo ni izina ry'ubutwari ujya n'umenyera mu muryango bagenda baguhe agahembo k'ishimwe nk'uko tuzi igisirikare uko gikora kugenda uzamuka bitewe n'ibyo wakoze baraguhemba. Ariko dukorera ku wa gatanu saa kumi akenshi amasomo aba yarangiye noneho hafi
nino dining nkuko muhadusanze se panteri animi ari bashashya mu wasabiki bo abanyeshuri bashashya umva yumva mu mutima w'urukundo w'ubwitange yaza tubakorana ndetse no gufashanya byose twadufashanya ushobora kugira ikibazo ni wigunga kujya wigukazwa kigira mugenzi wawe mukaganira bityo ukabasha kuruhuka ku mutima urakoze cyane urakoze gato kandi abakatolike bari basubuka ibikorwa byabo byo gusenga kwa gatandatu dore yuko padiri yari yaje ubu kandi ni nako rasa yari yakomeje ibikorwa byayo nkuko mubyibonera hanga tutibagiwe ko muri weekend abantu benshi bakora ibikorwa bitandukanye akenshi ni umwanya wabo bona wo gufura nkuko mubyibonera hanga aba bari bafuze Kuri iki cyumweru Revoa na Revotu bakoze match ya football inyagahandagaza inkuru irambuye ni ya mugenzi wacu Jamal Uyu ni umwanya w'amakuru y'imikino mwateguriwe kandi mugiye kugezweho na Haurema Jamal Kuri itariki 25 z'ukwezi kwa 9 ku kibuga cy'Inyagahandagaza habiri match yahuje Levan na Revotu aho ya makipe yahuye kuri iki cyumweru nyuma yuko iyo match cyangwa se umukino wari wabashije gusubikwa twagize gutya naho tureba ku mpande zombi ku bakinnyi baba bitabiriye umukino cyangwa se bari bari mu kibuga twegera kapiteni wa Revotu Ngabonziza Olivier atubwira muri aya magambo uko yabonye uwo mukino batsinzemo akayabo k'ibitego bigera kuri 5 watangira twibwira amazina yawe kuko tubonora umukino Nyuma yaho naho twongeye twegera kapiteni w'ikipe ya Levoani nawe yatubwiye muri aya magambo umwe mu bakinnyi ba Levoani watangira twibwira amazina yawe yakoze cyane amazina yanjye ni kwa Iradukunda Emmanuel Iradukunda Emmanuel uri mu kibuga nk'umukinnyi cyangwa uri mu kibuga hari izindi nshingano ufite okay ndi mu kibuga nka kapiteni wa Levoani n'umukinnyi byose hamwe none se kapiteni ko mbona ikipe yanyu bayitsinze ibitego byinshi igiye kuba niba ari Sigisberi cyangwa se banyandwi urabibona ute byatewe okay urakoze cyane kudutsinda byari ngombwa kuko n'ubwa mbere duhuye ntabwo turamenyana mu kibuga kandi kindi mwabibonye namwe nta nkweto dufite nicyo badutsindishije kuba ntabwo umvikane ntabwo n'ubwa mbere duhuye mu kibuga ngo ntabwo turakorana imyitozo niyo mpamvu baturushije bo basanzwe baziranye niyo mpamvu ngaho icyifuzo waba ufite ni nk'iki wenda bagira icyo bafasha icyifuzo ni iki ni cya inkweto muri rusange ni inkweto ko imyenda irahari tubonye inkweto twashobora natwe kwiyaminiya tugakora na tize nyinshi ibyo byadufasha murakoze Nibwo twegereye bamwe mu bafana bari baraho twegera umufana wa Revoa nta kindi we yatubwiye yifashishije arbitre ko ntacyo yamaze ko ari arbitre gusa waruhagaze mu kibuga kugira ngo arebe uwo mufana yabivuze muri aya magambo kubona hano ku kibuga watangira twibwira amazina yawe nitwira kiza mugisha Jean Marie Viateur ni ga muri Revoani MBE urumva ko uri umunyeshuri wa hariya muri Rukara Campus niko bimeze None se ko turi kubona uri hanze utagiye mu kibuga haraburi iki ntabwo uyumvamo football football turayikunda turayikina ariko iyi match muri rusange yaratunguranye ntabwo yigeze ibafishe
abanyeshuri nka bamwe baba hanze bo ntibigeze bamenya kino match ari kuko ubonye uko dutangiye tutaritegura ikipe itaziranye nokwiyaranja mbese kuntu byari bimeze none se hari ibintu mushobora kuba mwabonye wenda nko kutamenyarana kwa bakinnyi cyangwa se andi makosa yabayeho ntayo wabasha kutubwira na urabibona urukurikije uko uri kubona ikipe ukuntu imeze urabona ko abakinnyi ntibaziranye cyane muri Evo One abandi bo baraziranye baramenyeranye bakorana imyitozo ariko twebwe benshi muri bo ni bo bageze bwa kwa kino kibuga ikindi urabona iki kibuga ntikimenyerewe abandi turabona ntitubona imirongo ariko muri rusange amakosa yabayeho icyambere no kutamenyerana ku ikipe ya Evo One ikindi cyabayeho ni refaringi itagenze neza ibyaye n'imisifurire itagenze neza cyane ko mwabona ko iki nta mukino wa football ugira umusifuzi umwe mubibaho tuzi ko football usifurwa n'abasifuzi nibura minimum aba babaye bake bakaba ari batatu aho hagati n'abaranzimene babiri ntabwo bigeze aboneka undi musifuzi kina none undi musifuzi yashyizemo ubwenseriye ku buryo bugaragara yagiye akora amakosa buri wese yabona none wowe ku ruhande rwawe urifuza ko byagenda bite kuko iyi match ntabwo yashimishije n'abantu cyane ndifuza ko hategurwa indi match izaba impande zose igategurwa twabantu tukamenyerana nyuma ya match dufite kuza kuganira n'abakinnyi twabonye ko impano tuzifite muri Evo One tukazategura tukadukora imyitozo tugabwa igihe gihagije hakazategurwa indi match ikabafishe kuri tableau d'affichage none tukayimenyana none tukazakina abantu babizi neza ahamya ko tuzana batsinda nkurikije uko nabibonye murakoze cyane ibyo byatumye twegera mushinzwe sport cyangwa se sport officer and culture mu kigo cya Rukara Campus abitubwira muri aya magambo hano ku kibuga cy'Inyagahandaga se tubona abakinnyi bari kwakinira biragaragara ko ari aba Rukara Campus ariko ntituzi uko bimeze nkawe wadusobanurira ubanje kutwibwira amazina yawe nitwa Turikumana Etienne nshinzwe umuco na sport n'imyidagaduro ni Rukara Campus amakipe mubona ahangaha ni abana bo mu wa kabiri barimo bakira abo mu wa mbere baje vuba biragaragara ko nta bafana bahari n'abakinnyi benshi turi kubona bameze nkaho batarajya muri mudu biragaragara ko ari abana bashya ubu ni igihe kimupanga nk'abantu bashinzwe siporo hano mu kigo cya Rukara kugira ngo bari abana babe nk'abakuru babo ba Revutu babatsinda ibitego byinshi ibyo dupanga byatangiye iyo utsindwa uba wiga nabo rero bagomba kwigishwa n'abakuru babo kuzigira zagendera bakaba bamaje kumenya imikinire ndetse n'uburyo bagomba gukinira muri Rukara none se ko turi kubona football n'imikino yose iri mu nshingano zawe yego imikino yose mu nshingano zawe wabasha kutubwira imwe muri iyo kuko hari nk'imikino tutazi nka za football n'ibindi nk'ibyo watubwira iyo ariyo hano hari imikino isanzwe izwi cyane volleyball basketball football hari cricket hari tennis de table urebye niyo mikino ikunzwe hano gukinwa iyo mikino yose kenshi na kenshi ikinwa n'abahungu ariko kugeza uyu munsi hariho ikipe ya basket y'abakobwa sawa murakoze nicyo twabasaba murakoze cyane naha rero dusoreje amakuru ya Rukara Campus TV dukomeza kuba gira mukomeze muryoherwe n'ibiganiro byacu kandi dukomeza kubakangurira kuza kutujoininga muri Media Club kuko dufite gahunda yo gukora Media Club iri wide kandi nini kandi ikora cyane muri Rukara Campus.